Uwera wa Isiraheli, uri umubyeyi mwiza, uri umutabazi mwiza, uri data wa twese mwiza, uri amahoro yacu, uri ibyirato byacu, kandi uri byose kuko ufite. Turagushimiye muri iri teraniro, uganire n'imitima yacu uvuga ngo nta gacu ko guhinduka kajya kakugaragaraho. Uko wahoze kera n'uyu munsi ni kuri. Twebwe abantu twahinduka kubera ko tujya duhindurwa n'ibihe, ariko wowe ntuhindurwa n'ibihe. Haleluya! Uri Imana ikiranuka muri byose. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe tugiye kumva. Turasabye kugira ngo imitima yacu uyitegure neza kugira ngo yumve icyo ugiye kuganira nayo. Dusenge ugiye kuvuga ijambo ryawe. Mwuka wera w'Imana muhangeho cyane. Ineza y'Imana imubeho mu izina rya Yesu. Avuga ibyo abwirijwe nawe, kandi mwami duteze amatwi, dukeneye kongera kukumva bundi bushya, kubera kuri Imana ijya yiyereka abantu bawe. Ngwino utwiyereke mu ijambo ryawe, twongere tukumve, twongere tugusobanukirwe. Mwigisha umwambika imbaraga, umwuzuza umwuka wera. Ntaba ari we, ahubwo ubwami bw'Imana bube kuri we. Neza y'Imana imuganzeho, mwuka wera w'Imana mubeho cyane. Urakoze Uwera wa Isiraheli, ngaho ganza muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Turamukanya, haleluya, haleluya. Ndatekereza twese bwakeye neza, usibye gusa hari abantu bagira ingorane z'uburyo butari bumwe. Igihe umuntu abyuka yarwaje, hari igihe umuntu aho yari ategerereje abona nta gikunze, hari igihe umuntu abyuka akumva inkuru mbi hirya no hino atari ko yari abyiteze, ariko byagezeho rwose Pole, humura, Imana iragukunda, kandi natwe abitorero turagukunda. Umuntu wese ntabwire mugenzi we ngo komera. Igihe biba byaje tutabimenye, twajya tureba abantu bicaye tukagira ngo koko byagenze neza kuri twese. Niyo mpamvu iyo twageze imbere y'Imana, nanone tugiye kumva ihumure ryo mu nzu y'Imana. Nitwa Nyandwi Vincent, umubwirizabutumwa bwiza urutse muri paruwasi ya Kinyinya. Hanyuma guhera ku wa mbere turimo turaganira inkingi enye Imana ijya yubakisha umuntu hanyuma kubakika. Twasomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya 31 umurongo wa 4. Dusoma igitabo cya mbere cy'Abami, ibice 4 umurongo w'9 n'uwa 10. Hari ijambo rivuga ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yamubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Uwiteka avanga icyampa ukampa umugisha, none ukagura imbago zanjye, ukuboko kwawe kwiza kukabana nanjye, kandi ukandinda ibyago ntibimbabaze. Ngo nuko Imana imuha ibyo yasabye. Amen. Twaganiriye izi nkingi ko ari enye. Inkingi Imana ijya yubakisha umuntu usenga. Mbibutse ko mu buzima tubayemo abantu tugira ibintu bidusenya bitandukanye. Habaho igihe umuntu abaho asenyutse, twakubona wicaye wakarabye wakeye, tukajya tugira ngo ahari ibintu bimeze neza, naho umaze nk'imyaka nka 20 ibintu byaragusenye. Warasenyutse nyine ugashinjagira ushira, twajya tukubona tukagira ngo ibintu bimeze neza, ariko burya warasenyutse. Imana rero muri aya materaniro yarakoze cyane, ndayishimiye. Ubwo yafashe umugambi wo kongera kutwubaka. Haleluya. Yongeye gufata intego yo kongera kutwubaka, hanyuma ikatwubakisha izi nkingi enye. Inkingi ya mbere twasanze Imana ijya yubakisha umuntu umugisha. Umugisha burya ntutangwa n'abantu, umugisha utangwa n'Imana. Haleluya. Abantu
baguha ibindi, ariko umugisha nyirizina utangwa n'Imana. Umugisha rero twawubonye nk'ibintu byinshi ntaza kugarukaho, ariko umugisha Imana igiye ubakisha umuntu. Hanyuma ntugire ngo ni ikintu cyoroshye kuba abantu bashobora kuvuga ngo uriya muntu Imana yamuhaye umugisha, nuko nyine haba hari ibimenyetso bifatika byerekana ko uwo muntu yagize umugisha akuye ku Mana. Icya kabiri, inkingi ya kabiri ni inkingi yitwa kwagurirwa imbago. Nayo twayiganiriyeho ibintu byinshi kandi byiza. Usanga byari ngombwa ko Imana itwagurira imbago. Haleluya. Aho turi ntihahagije, ibyo turimo gukora none ntibihagije, ubuzima tubayemo ntibuhagije, dukeneye kongera kwegera imbere tukaguka, haba mu mwuka haba no mu mubiri. Twabonye amasoko abiri, amasoko ya ruguru, imigisha yo mu buryo bw'umwuka. Imana ijya yagura umuntu ikoresheje aya masoko yombi. Mu mwuka umuntu akwiye kuba yaragutse ku byuzi, hakiyongeraho ibindi. Haleluya. Noneho rero no mu mubiri dukeneye kwaguka. Ibyo turimo none dukurikije isi ukuntu igenda irushaho gutera imbere, dukeneye kongera kwaguka rwose tukagera ahandi hantu. Kandi nta hantu Imana yavuze ngo ntituzagera hano. Imana ifite umugambi wo kutwagura ikatugeza kure, ko ni intego zayo zo kudushyigikira ikatugeza ku mugambi wayo. Uyu munsi rero ndashaka ko dusoma ijambo ry'Imana, nkababwira inkingi ya gatatu tugiye kuganiraho uyu munsi. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Dusome igice cy'umunani, dusome umurongo wa 3 wonyine. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya 8 umurongo wa 3. Haravuze ngo, arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka, kira. Arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka, kira. Kugira ngo ko ibintu byose bikwicaje aha, burya Yesu arashaka gukira. Burya Yesu arashaka gukira. Nawe arabishaka. Yesu nawe arabishaka. Imana ishimwe. Hanyuma dusome Ezira. Dusome Ezira igice cya 8, dusome duhereye ku murongo wa 21. Ezira igice cya 8 umurongo wa 21 havuze ngo, ndagekera kwiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi Ahava, kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu, ngo tuyiyoboze inzira idutunganiye, twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose. Kuko nagize isoni zo gusaba umwami umutwe w'ingabo z'abasirikare n'iz'abagendera ku mafarashi, ngo badutabare ku babisha bacu bari mu nzira. Uko twari twavuganye n'umwami tuti, amaboko y'Imana yacu ari ku bayishaka bose ngo abagirire neza, ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanya abayireka yose. Twiyiriza ubusa dusaba Imana yacu tuyinginga, yemera kutwumvira. Amen. Inkingi tugiye kuganiraho iri muri aya magambo twasomye mu bintu Ezira, mu bintu Yabesi yasabye, ni inkingi yitwa ukuboko kw'Imana kwiza kubane natwe. Haleluya. Haleluya. Ukuboko kw'Imana kubane natwe. Ibintu tubamo, ubuzima tubamo nibitabamo ukuboko kw'Imana, hazaba harimo ukuboko kw'ibindi bintu. Kandi mutajya mugira ngo isi ya none iroroshye, ifite strategy menshi. Niyo mpamvu muri aya materaniro ndumva ashaka ko dusenga tukabwira Imana ngo ukuboko kwawe kwiza kubane natwe. Haleluya. Nasomye iri jambo sanga ukuboko kw'Imana, Mana we, nasomye uhereye mu itangiriro sanga abantu bagiye bagira umugisha wo kubana no kuboko kw'Imana, babayeho neza, basoza intego zabo neza, kugeza none turacyabavuga neza, kuko ukuboko kw'Imana kwabanye nabo. Haleluya. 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 Ezira avuze ngo iki?
Ezira ari mu bagabo batahutse bavuye mu bunyage, atahana n'itsinda rigari mu gihe Kuro yari amaze kwima ingoma y'i Babuloni. Hanyuma atahana n'itsinda rigari, ari mu itsinda ry'abazamutse mbere baje kongera kubaka urusengero. Hanyuma igihe cyo gutaha kigeze, umwami arababwira ati ndashaka kubahereza yaba ingabo yaba ibikoresho muzakoresha ku nyubako y'urusengero, ndashaka ko bibahereza, ariko nkabaha n'ingabo zizabaproteja mu nzira zikabaherekeza, ntawamenye ko mu nzira hameze. Hari igihe mu nzira mwasanga hari ibico cyangwa hari ibitero by'abanzi, ndabahereza rero n'ingabo zibaherekeza. Ezira akaba ni umugabo ufite confidence, abwira umwami aramubwira ngo ibikoresho bindi turabyemera ariko ingabo zo uzihorere. Baramubwira ngo amaboko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo abagirire neza. Amaboko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo abagirire. Mbese bamera nk'aho bamubwiye bati rwose iby'ingabo zihorere, Imana yacu ikereye kurwanirira ubwoko bwayo. Mu nzira rwose ntihagutera ubwoba, ntugire ikibazo cyo mu nzira, ibyo tuzabyimenyera n'Imana yacu. Wenda uduha amafaranga, uduha ibiti, uduha ibindi, ariko byo mu nzira ntibigutera ubwoba. Ezira rero arahaguruka, bageze mu nzira bakubitana n'igitero gikomeye cy'abanzi cyaje kubatangira ngo batagera i Yerusalemu. Abona n'ihurizo ritoroshye, atekereza ukuntu yabwiye umwami ko amaboko y'Imana ahagije, yibaza ukuntu kandi ari buze kumuhamagara ngo yongera muhingabo, yumva ntibishoboka. Ariko yibuka ikintu gikomeye cyajyaga gitabara Isiraheli, yibuka ikintu gikomeye cyarengeye Isiraheli, kandi icyo cyarengeye Isiraheli na n'ubugingo n'ubu kiracyakora. Uko Imana yajyaga irwanirira Abisiraheli cyagiye, nanone niko Imana irwanirira itorero ryayo, nanone niko Imana ikirengera ubwoko bwayo. Imana ishimwe. Uretse ko nta yindi Bibiliya twakwandika, buri muntu wese yaza agashyiramo ibitangaza, yaza agashyiramo ibintu Imana yakoze bya bundi muzingo na butoroshye. Noneho Ezira aravuga ati ubwo ndashobora gusubirayo ngo nongere nsaba umwami ingabo, kandi imbere hakaba hari abanzi, ekaba ari nayo nzira yonyine, icyo tugiye gukora ni kimwe, ntituri burwane, ntidufite igisirikare muri iyi nzira, nta kindi kintu turi bukore. Ngo ategekera abantu kwiyiriza ubusa, arababwira ati mupfukame kuri uyu mugezi ahava tugezeho, mwiyiriza ubusa, ntabwo nakongera kujya gusaba umwami ingabo. Ubu tugiye gusenga Imana, tugiye guhamagara Imana, tugiye kubibwira Imana, tuyibwire ko twari dutashye, tuyibwire kandi ko twe dutashye, twebwe ari twe dukeneye kuyibona, Imana igakura ababanzi n'ababisha bari mu nzira tugatambuka. Arababwira ati mwibuke ko nabwiye umwami, mubwira ko amaboko y'Imana ahagije, nta buryo nasubiraho njya kumwaka ingabo. Ubu tugiye gupfukama, tugiye gupfukama, duhamagara Imana, Imana iturengere, Imana idutabare, Imana idukiza ababisha bari mu nzira. Ngo barapfukama biyiriza ubusa iminsi 3 basenga. Haleluya! Ngo Imana yohereza ukuboko kwayo mu babisha, yohereza ukuboko kwayo mu babisha. Nasomye ijambo rirandyohera rivuga ngo amaboko y'Imana akereye kurwanya abayireka bose, igitsure cyayo kizaba kubayireka bose. Kandi uku kuboko kw'Imana ngo kwajyaga kuremerera abanyegiputa kukabateza ibyago, ariko kwagera ku Bisiraheli kukababera ukuboko kw'iburyo bishingikirizaho bagakomera. Mbwirira umuntu mwajyaye mbwira ngo ishingikiriza ku kuboko kw'Imana uzakomera. Andi maboko yose ntabwo yakuramira byihuse, andi maboko yose ntiyagutabara byihuse. Amaboko yo kwa Muyomba yananirwa, amaboko yo kwa tante yananirwa, amaboko yo kwa mwene wanyu yananirwa, ariko amaboko y'Imana, amaboko y'Imana ajya aterura imfubyi yasigaye, nyina ipfuye ari kumubyara nta shinge nta rugero, agaterura imfubyi idafite namba, akayikikira, akayirera, akayizamura, akazayigeza ku mugambi w'Imana.
haleluya. Imana iragenda ikura ababisha mu nzira. Nasomye iri jambo dusomye muri Matayo. Uno mugabo ni umuntu wari urwaye ibibembe, aza atakambira Yesu, aramubwira ati Yesu wabishaka wangiza. Indwara y'ibibembe itandukanya n'ibyifuzo dufite hano. Ni indwara mbi iguha akato muri rubanda. Ni indwara mbi umuntu arwara akajya atonyagurika ibisebe bikagwa hasi. Wareba Yesu ari kurara aramubwira ati ariko wabishaka wabasha kunkiza. Yesu aravuga ngo nabishaka, aramubwira ngo noneho ndabishaka. Haleluya haleluya. Aramubwira ngo ndi kubishaka. Burya waje ndi kubishaka, wabinsabye nanjye mbishaka, wabimbwiye nanjye mbishaka. Ngo Yesu arambura ukuboko amukoraho, ngo ako kanya indwara yirakira. Yesu arambura ukuboko agukoreho, Yesu arambura ukuboko agukoreho. Icyago ufite gikire, ingorane ufite zirangire. Ukuboko kwiza kw'Imana kugukoreho, ukuboko kw'Imana kukugereho. Ikubera inkingi igushyigikira, ikubera inkingi igukomeza, ikubera inkingi iguherekeza. Uherekezwe n'ukuboko kw'Imana, utabarwe n'ukuboko kw'Imana, urengerwe n'ukuboko kw'Imana. Ukuboko kw'Imana kuzagusindagize muri uru rugendo kukugeza ku mugambi w'Imana. Munyikirize ngo amen. Ndabibutsa ko ukuboko kw'Imana kwabanye na Yosefu. Bibiliya ivuga ngo agira ukuboko kwiza, agira ukuboko kwiza kw'Imana. Akugirira kuri Potifari, ngo mu bintu byose Potifari yamubitsaga ngo yasangaga byarungutse kubera ukuboko kw'Imana kwiza kwari kumwe nawe. Nehemiya yagiriye ukuboko kw'Imana kwiza ku mwami, ngo atashe agiye gusana inkike, ngo arabanza atekerereza abasanze Yerusalemu, ngo abatekerereza uburyo ukuboko kw'Imana kwamugiriye neza. Ukuboko kw'Imana kugira neza, ukuboko kw'Imana kuratabara, ukuboko kw'Imana kurakiza. Icyampa ukuboko kw'Imana guherekeza. Ufite randevu ya muganga, uzajyana n'ukuboko kw'Imana. Ufite amadeni, humura ukuboko kw'Imana kwayishyura. Yo, ufite abantu bakubwiye ko bakwanga, ukuboko kw'Imana kurahagije gukiza abanzi. Kwajyaga kuremerera abanyegiputa kukarengera Abisiraheli. Ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe mu izina rya Yesu. Bahaguruke dusenge. Abantu benshi mwicaye aha, uyu mujyi muwicajwemo n'ukuboko kw'Imana. Ni ukuri kose. Sa n'ubitekerezaho urebe ubugeze. Bamwe muri mwe mugeze zakira mu ruzi mugenda. Ariko ukuboko kw'Imana, ukuboko kw'Imana kwakuzanye nta n'usanze. Ukuboko kw'Imana kwatumye wiga urarangiza, wiga ku bibazo ariko wararangije. Ukuboko kw'Imana kwagusetsetse mu kazi, ahantu rwose wibaza uburyo aho hantu umuntu yahagera akahabona akazi byacanze abantu. Ariko ukuboko kw'Imana kwakwinjijemo, kuzana itangazo rivuga ngo kuzakurindirayo, kuzagukirizayo, kuzagutabarirayo. Hariho iterabwoba ry'abadayimoni, ariko uhumure, ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe gusa. Imana izakorana nawe iby'ubutwari, Imana izakorana nawe iby'imbaraga, Imana tera haleluya. Ukuboko kw'Imana, ndashaka ko ukuboko kw'Imana kubana nawe, kukabana n'abana bawe, kukabana n'umutware wawe yari gukorera, kukabana n'umufasha wawe iyo yirirwa. Haleluya. Ibintu biri mu kuboko kw'Imana biroroha. Imana yashoye ukuboko kw'Imana mu bintu. Ugerageza urebe n'ibintu urimo biri mu kuboko kw'Imana. Iyo bitari mu kuboko kw'Imana biba biri mu kuboko kwa Satani. Ariko iyo ukuboko kw'Imana guhari, ujye ugenda ubwira abantu uburyo ukuboko kw'Imana kwakugiriye neza. Sipiriye, ukuboko kw'Imana ntikugira neza. Ukuboko kw'Imana, ukuboko kw'Imana, ukuboko kw'Imana. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo myiza turavuga
turavuga imirimo myiza ire abiringiye abantu barabahemuka ndetse babahanga amaso bakabako wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni habwa ikuzo mana yacu kukurabi wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni habwa ikuzo mana yacu kukurabi. Mbwirira umuntu mwegeranye mubwire ngo Yesu arashaka gukira, arashaka kubaho, arashaka kugubwa neza, arashaka kutunga ubuzima, arashaka kugenda wemye, arashaka kutura, arashaka kutunga, arashalatikala desas. Yesu arabishaka. Arambuye ukuboko ngo agukoreho, arambuye ukuboko ngo agushyigikire, arambuye ukuboko ngo akugirire neza. Iyi kubera inkingi z'abana nawe, kuboko kw'Imana kukwambutsa umwaka uri imbere, kuboko kw'Imana kugukiza indwara, kuboko kw'Imana kukuzure, kuboko kw'Imana kukurengere. We ntabwo ahemuka. Hari amaboko yandi yaduhemukiye, ariko amaboko y'Imana kandi ngije mwarimu yegere hino asenge. Haleluya. Tumira ukuboko kw'Imana kongere kugaruke mu buzima bwawe. Hamagara ukuboko kw'Imana kongere kuba mu buzima bwawe. Ukuboko kw'Imana kugushyigikire mu izina rya Yesu, amen. Ayo mashyi tubaha Imana nta kibazo.